Muraho, nongeye ndabasuhuje nk'ibisanzwe, muri kumwe na Fabe hano ku Isoko y'Ubworozi, aho tubagezaho amakuru atandukanye ku buhinzi n'ubworozi, inkoko, ingurube, intama n'andi matungo, aho tubagezaho ubumenyi butandukanye, imiti, inama z'uko wakitwara mu bworozi bwawe kugira ugere ku nyungu byihuse kandi vuba. Kuri uno munsi nkaba ngiye kubagezaho video nabemereye ivuga inkoko gakondo versus inkoko ya saso. Ese ni iyihe nkoko irenze hagati ya saso n'inkoko gakondo? Ni iyihe nkoko yunguka vuba bidatinze kandi idatwaye menshi? Ikaze rero kuri ino video. Reka dutangire twibaza kino kibazo: ese inkoko gakondo ni inkoko bwoko ki? Saso ikaba inkoko bwoko ki? Tudatinze rero, reka duhere ku nkoko gakondo. Inkoko gakondo ni inkoko zabayeho kuva na mbere mu Rwanda, aho inkoko za kizungu zari zitari zabaho. Inkoko gakondo rero zirangwa n'iki? Inkoko gakondo zirangwa no kwihanganira indwara, zikaba zirya bike, mu gukura zigakura gake, no mu kororoka zikororoka gake. Mu kuzitaho, inkoko gakondo ntabwo zikenera kuzitaho cyane. Gusa iyo ushatse kugira inyungu nanone uzitaho ng'uwita ku nkoko za kizungu. Inkoko gakondo ni ya nkoko yororoka biciye muri yo ubwayo, kuko ubwazo zirararira, itera amagi, nyuma yo gutera amagi ikararira. Ubwo nibwo inkoko gakondo yororokamo. Aho usanga inkoko gakondo idakenera imiti ya kizungu ivura indwara zitandukanye, kuko ubwayo ifitemo ubwirinzi. Reka noneho tuvuge ku nkoko ya saso. Saso yo tukigeraho, icya mbere ukwiye kumva ni amafaranga. Inkoko ya saso tukigeraho umva amafaranga, kuko zo zororwa hagendewe ku mafaranga. Inkoko ya kizungu ni inkoko bwoko ki? Inkoko ya saso ni inkoko yakozwe, yo ntabwo ari inkoko karemano nyirizina, ni inkoko yakozwe hagendewe kuri ibi bikurikira: hagendewe ku musaruro itanga, amafaranga ivamo, ku nyama itanga, amagi itanga. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimvuga saso wumve icyitwa cash, umva amafaranga. Saso yo ni ubwoko bw'inkoko zakozwe, zigakorwa zibarwa mu cyiciro cy'inkoko mberabyombi. Mu nkoko zakozwe harimo inkoko z'amagi, iz'inyama na mperabyombi. Saso ni inkoko ya mperabyombi nk'uko uri kubibona hano ku ishusho. Ni imiterere ya saso rero. Saso ni inkoko zitihanganira indwara. Mu korora saso bisaba kuba ufite imiti n'ingingo aho hafi. Ikindi cya kabiri, inkoko za saso ni inkoko zirya ibiryo byinshi. Gusa mu gukura zigakura vuba, zikunguka vuba, zigatanga inyama nyinshi. Ubwo iyo zorowe mu kigero cy'inyama zitanga inyama nyinshi, ari naho bituma zigura amafaranga menshi. Ni inkoko zikundwa cyane n'amahoteli, amasoko agezweho, kuko izi nkoko zirakundwa cyane, zifite abakiriya. Nk'ayo nguko rero ibijyanye na saso nibyo biziranga. Ese ni ubuhe bwoko bwiza ukwiye korora rero ugendanye kuri gakondo na saso, ugendeye ku byo tumaze kuvuga imbere? Gusa nanone abahanga usanga borora inkoko bakazivanga, bagafata saso na gakondo, saso nyinshi nka 75%, inkoko gakondo 15%. Ubwo urumva ko aba avanze za nkoko za saso na gakondo. None wowe nk'umworozi uhisemo ubuhe bwoko? Umaze kumva ibiranga zino nkoko, imiterere yazo, uko zitandukanye, wowe uhisemo ubuhe bwoko? Uraza guhitamo ubwoko wakorora ugendeye aho utuye n'ikirere ubamo n'ukuntu ukeneye inyungu. Uramutse ukeneye inyungu zihuse kandi mu gihe gito, wakorora saso. Uramutse ukeneye inyungu gakeya, nanone wakorora inkoko gakondo. Ariko ku bwa business wakorora inkoko za saso, kuko saso arizo zirimo amafaranga ku buryo bwihuse. Nk'iyi video ubona hano, izi nkoko, yino saso ifite amezi 4 na yino local chicken ikagira amezi 4. Zirangana mu mikurire, ariko mu mikurire urabona ko zisumbana. Saso ni nini, ariko local chicken wabonye ko ikiri ntoya. Mbo bivuze ngo umwanzuro hano twafata ni uko uramutse ukeneye amafaranga yunguka kandi byihuse, wakorora saso, kuko saso tubonye ko zikura vuba. Niyo nkoko wakorora. Muri video itaha tuzarebera hamwe hagati ya saso ndetse na turkey, arizo dendo, ni iyihe nkoko yunguka vuba mu gihe gito kandi ikunguka menshi. Dendo nazo akaba ari inkoko icyororo cyiza hano mu Rwanda wakorora, kandi aborozi benshi mu Rwanda basanzwe borora dendo, bazinjiyemo kare, bafite inyungu nyinshi zihagije muri buno bworozi bw'idendo. Ukeneye ino video ko wazayibona, wibagiwe gukora subscribe, like, share na comment kuri ino video, kuri ino channel. Ukeneye kumenya uko wakora ibiryo by'amatungo, wareba kuri video ebyiri zibanziriza iyi ngiyi. Ni icyo twavugagaho, uko wakikorera ibiryo by'amatungo bihendutse. By'umwihariko inkoko, ingurube, inkwavu ndetse n'andi matungo. Iyo video kuri ino channel irahari, wayireba. Ntiwibagirwe gukora comment, jya muri comment wandike icyo ushaka ko tuzakoreraho muri video zitaha. Niba ukeneye imiti y'indwara runaka, ukeneye ingingo ko zitangwa, ingano y'ibiryo wahereza inkoko yawe bitewe n'ikigero igezemo, ca muri comment ubyandike, turahari ngo tugusubize. Ciao ciao.